Amateka ya abayo Yvette Sandrine numwe mu banyamakuru afite impano yakoreshwa ikintu cyose kiza kibaho cyakoreshwa mu itangazamakuru bitari ibyegeranya akora gusa yavuga amakuru neza yakoresha interview yakora show busy yakora nakora inkuru z'urukundo mbega ntacyo atabasha mu itangazamakuru kandi no mu bakobwa bake niba atari we wa mbere mu bakora ibyegeranyo byiza bicukumbuye mu Rwanda. Muri iki kiganiro tugiye kuganira ku mateka y'uyu mukobwa, turebe uko yakuze, turebe uko yinjiye mu itangazamakuru, uko yarizamutsemo, tumenye ubuzima bwe bwite n'ibindi by'amatsiko kuri we. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Ikaza uri hose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Abayo Yvette Sandrine yavutse kwa 30 Mata mu 1997 akaba imfura mu bana batandatu aho yavukiye mu karere ka Muhanga mu ntara ya Majyepfo. Amashuri abanza n'amashuri yisumbuye yayize aho avuka mu karere ka Muhanga muri kaminuza yiga politiki. Sandrine ubakora umwuga w'itangazamakuru no umwuga ariko atigeze atekereza ko yajyamo kuko yatinyaga kugaragara ariko biza kurangira ageze mu itangazamakuru neza. Dore urugendo rwose uko rwagenze. Sandrine akiri umwana kimwe nk'abandi bana nawe ntabwo muri we yari yakamenya ikintu yifuza kuzaba neza. Mu nzozi z'akiri umwana nyuma yo gukorwa mu ntoki na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, Sandrine yahise agira inzozi zo kuzaba umujepe kuko abajepe aribo batumye akora mu ntoki za perezida. Afite hagati y'imyaka 78, papa we yari yasoje amasomo muri kaminuza aho yigaga ubuvuzi bw'amatungo. Mu muhango wo gusoza amasomo, Perezida Paul Kagame yarawitabiriye abajepe barinda umukuru w'igihugu, babonye abayo na murumuna we babajyana mu myanya y'imbere nyina yari yasigaye nyuma, babajyana imbere kugira ngo babone perezida neza. Perezida je arabasuhuza mu kiganza arabaza ati bite byanyu. Sandrine yishimira gukora mu ntoki z'umukuru w'igihugu, abona ko kubamusuhuje abikesha abajepe bamujyanye kwicara imbere. Ahita akunda abajepe, yumva ko nawe agomba kuzaba umujepe. Ikindi kandi yanakundaga kureba agasobanuye, bigatuma akunda abarinda abaperezida, bituma avuga ati umwuga mwiza ni ukuba umujepe. Nyuma y'imyaka 5 yumva ko agomba kuzaba umujepe. Ku myaka 12 yagiye kumva umupira w'amaguru bari gukina, yumva abanyamakuru bari kogeza, yumva ari ibintu byiza cyane. Ibyo kuba umujepe babivuyeho, abakunze umwuga w'itangazamakuru atuko byagenda kose nzajya nogeza umupira. Yagize iki cyifuzo cyo kuzajya yogeza imikino ariko aza kugira imbogamizi zo gusanga amakipe y'abakobwa n'abagore adakomeye. Biniyongeraho ko nta bagore bogezaga imipira icyo gihe, bituma icyifuzo cyo kuzogeza imipira kigenda kigabanyuka. Ku myaka 15 ibyo kuba umujepe no kuba umunyamakuru wogeza byari byararangiye, aba icyo gihe nta nzozi afite z'icyo ashaka kuzaba. Mu gihe muri Troncome bari gusaba ibyo bashaka kuziga, avuga ko yapfuye gusaba kuko mu gihe abandi basabaga bavuga bati nshaka kuzakora ibi, bityo reka nsabe nibyo bizatuma nkora ibyo nshaka kuzakora, we yapfuye gusaba. Yiga mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye, direkiteri waho yigaga yararwaye amusaba kujya kumusomera itangazo kuko nta mbaraga yari afite zo kurisoma. Sandrine arisoma, direkiteri arabikunda, nuko perezida wa Media Club yaho amusaba kujya muri Media Club yitwaga Voice of Student, niko kujyamo abo munyamakuru, nuko batangiye gusogongera kubyitangazamakuru. Muri iyi Media Club yakoraga inkuru z'urukundo, abanyeshuri bakabikunda cyane, ariko yatinyaga kugaragara no kumenyekana. Mu gihe abandi bavugaga barebwa, we yarihishaga akavuga batamureba. Nyuma ikigo cyaje gusaba ko yazajya yivuga amazina amaze kuvuga inkuru. Abantu bamukundaga batamuzi baramukunda cyane, noneho arakora cyane, abikora neza, abakiza igenza muri iyo Media Club. Mu 2016 nyuma yo kurangiza muri secondaire mu 2015 yagiye gukora muri Majerwa nk'umu IT, agakora n'umukobwa wakundaga kuririmba cyane. Byahoranye n'igihe KNC Kakoza Nkuriza Sharire yatangizaga amarushanwa yo kuzamura impano z'urubyiruko mu irushanwa yise Stand and Shine cyangwa se Hagurukura Bagirane, kuko urashoboye. Uwo mukobwa wakundaga kuririmba yabwiye Sandrine ati twagiye muri irushanwa. Sandrine ati nta kibazo, reka tugerageze. Irushanwa rigeze mu mujyi wa Kigali ryarabacitse, barijyamo ryabereye mu Bugesera Nyamata. Abajaji bakaba bari KNC nyirubwite na diplomate. Muri irushanwa hatangwaga amakarita 3, hari umutuku wo gutsindwa, orange yo kukugerageza, n'icyatsi cy'uko ukomeje.
Sandrine wari ufite ubwoba yanatinye kwiyandikisha yabanje kwitegereza abona umuntu uvuza amakuru bamuhaye Orange kandi abona akoze ibintu bisanzwe abwira Kayigamba wandikaga abashaka kwitabira irushanwa ati nyandika ati nkwandike muki ati nyandika mwitangazamakuru wa mukobwa injuti ya Sandrine witwa Tina yararimbye arabemeza bamuhaye icyatsi ava ku rubyiniro yishimye ari kurira aha Courage Sandrine nawe arikomeza nubwo yarafite ubwoba anibaza uko aritwara nataha baramutse bamuhaye umutuku kuko ku kazi kabo bari babizi ko bagiye mu irushanwa yakomeje kwikomeza ariko bigeza aho biranga abwira Kayigamba ngo amusibe nuko yanga kumusiba diplomate amagara izina rye aravuga twitwa bayabe yitegura kuko agiye gukurikira hanyuma aburaho akwirwa yahise ajya ku kinyamakuru igihe abona hari inkuru y'umukuru w'igihugu baramuhamagara ahita asomeye inkuru ya perezida Kenisi aramubaza ati mu buzima busanzwe ukora iki Sandrine ati ntacyo Kenisi turabizi neza nta kintu ukora Sandrine arongera ati ntacyo kandi abizi ko yakoraga muri Majerwa Kenisi ati ntabwo nguhaye umutuku ntabwo nanaguhaye icyatsi ati ngo haye stage nukomeza uzagera kuri byinshi kandi uzagera kure ati ku wa mbere uzahita uza gutangira yatashye gusezera muri Majerwa ajya kuri TV1 agenda aherekejwe na nyina wari waranavunitse yarabyimbye kirenge ariko arikomeza aherekeza umukobwa we Sandrine atangira stage kuri TV1 umuntu wa mbere bakoranye aho bari bajyanye kuri tere ni nyakwigendera Celestin ntawe yirusha amaboko tunamwifuriza gukomeza kuruhukira mu mahoro kuri TV1 rero niho Sandrine yagiye gusoma ijwi ariho umurongo avuga ko kuri TV1 kandi yigiyeho n'ibindi bintu byinshi ariko kwisonga ikindi kintu yigiyeho ni ukweditinga no gukoresha ibikoresho by'itangazamakuru akaba nashimira Kenisi kuko yatamugirira icyizere binyuze mu irushanwa ashobora kuba wenda ubatari mu itangazamakuru akirangiza stage kuri TV1 yahise abona akazi kuri BTN dore uko byagenze Sandrine yasabye Dashimo wakoraga kuri BTN ko yajya mukorera ibyegeranyo bigufi yazayanyuza mu kiganiro kitwa Stargate Dashimo yakoraga Dashimo aramwemerera batangira mujyana ngo bazajye bakorana iki kiganiro gukora iki kiganiro kwari ugupresenta kuri televiziyo Dashimo akajya asiba cyane ubwo Sandrine we yagiye azi ko azajya mukorera utwegeranyo tugufi gusa akaducisha mu kiganiro rero yarasibaga Sandrine akaba ari gukora icyo kiganiro agapresenta ari wenyine aha nibwo Sandrine yagiye kuri televiziyo atabikunda ariko akabikora agenda amenyera gupresenta kuri televiziyo akavuga ko kumenya gupresenta yabigejejweho no gusiba kwa Dashimo gusa aha yanakoraga n'ibyegeranyo nyuma yo kujya kuri ibyegeranyo byiza kuri BTN Gustave wari umukunzi we yamufashije kugera mu cyaro ubwami bw'ibyegeranyo muri Red Brugid atarava kuri BTN yavuganye na Jackson Dushimimana wa Red Brugid amusaba ko yaje yongera ibiganiro agakora birebire abikoze na byarabishobora hanyuma ava kuri BTN ajya kwa Red Brugid yashimye abakoresha bo muri BTN kuko bamubereye abakoresha beza no mukazi arakora arigarakura banamuhemba neza mu 2019 yagiye gukora muri Red Brugid ahari wabo w'ibyegeranyo kuko hanyuraga ibyegeranyo bya Mwanafunzi ibya Jean Tijedeo ibya Trésor Pierre Chanel Ndayisenga ibya Kayishunge ibya Muhire Munana ibya Jado Dukuze n'ibindi byakorwaga nabeza bariho muri iyo myaka avuga ko kujya muri Red Brugid byari inzozi ze kuko hari amazina akomeye yewe yanakoze uko ashoboye ngo azamure urwego kuko amazina yari ari muri iki kigo yanamuteraga ubwoba akigerayo yamaze amajoro atatu yumva ibyegeranyo byabo ngo yumve ko nawe agomba kuzajya akora gusa iki gihe ajyayo bamwe mu bakoreraga muri Red Brugid bari bari kuvamo ajyo basa nk'abavamo ahita umunyamakuru ukora ibyegeranyo w'imena muri Red Brugid kuko abakunzi ibyegeranyo bya Red Brugid bari bamenyereye ba Mwanafunzi Munana Jean Tijedeo kumva ijwi rishya ntabwo bahise babyakira hari abagiye bamutuka ngo twamenyereye runaka gusa ariko akagira n'abandi bamuhakura aje Anno Jackson yamwigishije gukora titeye kubyabwirwa yigishwa gukora cyane kandi vuba kandi akigirira icyizere nabyo kuba yavuga ngo ndi umukobwa byaje kurangira n'abamutukaga babaye abafana baramushyigikira akavuga ko ari nabagiye barenga kumuha kuraje bakamutera inkunga mu mafaranga no mu bindi ariko babyibwirije atabibasabye yakoze ibyegeranya kuri Red Brugid arakundwa izina rye rirazamuka mu mwaka wa 2021 aza guhagarika imikoranire na Red Brugid
Majidi ajya gukorera chano ye yise amazina ye icana akaba yarayifunguye na mbere yo kujya muri Red Blue GD ariko atayikorera yakoreye chano ye abafana be bakomeza kumushyigikira uyicana ikabiri mu macana akunzwe mu bumva n'abavuguru y'imirwa y'ikinyarwanda mu buzima bw'urukundo Sandrine navuga ko kugeza ubu yakundanye n'abasore babiri ndangiza abakunzi babahungu turatandukana babiri narabasuje Umusore wa mbere ni Gustave wamufashije kujya muri Red Blue GD akigera muri Red Blue GD yaje gukundana na boss wa Red Blue GD Jackson Dushime Imana baza gushwana ariko byakurikiranye no kuva muri Red Blue GD bikanakurikira ibibazo byabaye muri kamena 2023 ubwo uyu mukobwa yagaragazaga ko hari ibibazo afitanye na Red Blue GD birimo n'amafaranga atishyuwe na Red Blue GD yari ireguye biza kurangira ibibazo byabo babikemuye mu bwumvikane bwabo kandi buri wese anyurwa nuko byakemuwe Sandrine avuga ko gushyingiranwa bisa nko gutanga igice cy'umubiri wawe cyangwa ubuzima bwawe bityo akavuga ko atari ibintu byo kwirukira akanavuga ko azahara ubukobwa bwe mu gihe azaba yumva koko abyiteguye mu buzima bw'umuryango Sandrine afite ababyeyi bombi n'abavandimwe bose avuga ko ababyeyi be bamushyigikira bakora buri kimwe nk'umwana wabo agere ku byashaka kimwe nk'uko babikorera abandi bavandimwe avuga ko nyina bakeneye ko umukobwa aba perfect mu byakora papa we abakeneye kumutera ingabo mu bitugu no kumugira inama mu byo yabashaka kugeraho nibitwagara uko ku buzima bwa abayo Yvette Sandrine ufite ikifuzo cy'undi muntu twazaganiraho wabitwandikira muri comment nk'ibisanzwe ndi Berarime ndabashimiye